umutima wanjye himbaza Uwiteka, mwa bindimo byose mwe muhimbaza izina rye ryera. umutima wanjye himbaza Uwiteka, ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose, niwubabarira ibyo wakiraniwe byose, agakiza indwara zawe zose, agacungura ubugingo bwawe ngo butajya muri rwarwo, akakwambika imbabazi no kugirirwa neza nk'ikamba, agahaza ubusaza bwawe ibyiza, agatuma usubira mu busore bushya bumeze nk'ubw'ikizu. Uwiteka akora ibyo gukiranuka, aca imanza zitabera, zirenganura abarenganywa. Yamenyesheje Mose inzira ze, imirimo ye yayimenyesheje abana b'Isirayeli. Uwiteka ni umunyebambe, ni umunyambabazi, atinda kurakara, afite kugira neza kwinshi. Ntakomeza kurwana iteka, ntagumana umujinya iminsi yose. Ntiyatugira ibihwanye n'ibyaha byacu, ntiyatwituye ibihwanye no gukiranirwa kwacu. Nk'uko ijuru ryitaruye isi, niko imbabazi agirira abamwubaha zingana. Nk'uko aho izuba rirasira hitaruye aho rirengera, uko niko yajyanye kure yacu ibicumuro byacu. Nk'uko se w'abana bagirira ibambe, niko Uwiteka rigirira abamwubaha. Kuko azi imiremerwe yacu, yibuka ko turi umukungugu. Iby'umuntu iminsi imeze nk'iy'ubwatsi, nk'ururabyo rwo ku misozi niko ashisha, kuko umuyaga urunyuraho rugashira, ahantu harwo ntihazarumenya ukundi. Ariko imbabazi Uwiteka agirira abamwubaha zahereye kera kose, zizageza iteka ryose. Gukiranuka kwe kugera ku buzukuru babo, niko agirira abitondera isezerano rye, bakibuka amategeko ye bakayakomeza. Uwiteka yakomeje intebe ye mu ijuru, ubwami bwe butegeka byose. Muhimbaza Uwiteka mwa bamarayika be mwe, mwa banyambaraga nyinshi mwe basohoza itegeko rye, mukumvira ijwi ry'ijambo rye. Muhimbaza Uwiteka mwa ngabo ze zose mwe, mwa bagaragu be mwe bakora ibyo akunda. Muhimbaza Uwiteka mwa mirimo ye yose mwe, mumuhimbariza ahantu ategeka hose. Umutima wanjye himbaza Uwiteka. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless his holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits, who forgives all your iniquities, who heals all your diseases, who redeems your life from destruction, who crowns you with loving kindness and tender mercies, who satisfies your mouth with good things, so that your youth is renewed like the eagles. The Lord works righteousness and justice for all you praised. He made known his ways to Moses, his deeds to the people of Israel. The Lord is compassionate and gracious, slow to anger, abounding in love. He will not always accuse, nor will he harbor his anger forever. He has not dealt with us according to our sins, nor punished us according to our iniquities. For as the heavens are high above the earth, so great is his mercy towards those who fear him. As far as the east is from the west, so far has he removed our transgressions from us. As Father as has compassion on his children, so the Lord has compassion on those who fear him. For he knows how we are formed, and he remembers that we are dust. As for man, his days are like grass. He flourishes like a flower on the field. The wind blows over it, and it is gone, and its place remembers it no more. But the mercy of the Lord is from everlasting to everlasting
on those who fear him, and his righteousness to children's children, to such as keep his covenant, and to those who remember his commandments to do them. The Lord has established his throne in heaven, and his kingdom rules over all. Bless the Lord, you angels who excel in strength, who do his word, heeding the voice of his word. Bless the Lord, all you his hosts, you ministers of his who do his pleasure. Bless the Lord, all his works, in all places of his dominion. Bless the Lord, O my soul.